ntabwo nzajya imbere y'abantu ngo ntunguze ikibuno hanyuma ngo nanejeje abantu wari uhari mbikora wari uzi turabikoze waranezerwaga igihe nabikoraga iyo nazunguzaga ikibuno muri reka najyaga mvuga gushakinga warishima kuva bimeze bite wabonaga ari ibiki nabonaga ari byiza n'umukobwa wabonaga ari sawa n'umugore wawe ariko ubona ari sawa si kariya se kariya itandukanye n'ubukristo niko mbitekereza natangiye kubyina ndibuka ko indirimbo ya mbere nasohoye yitwa ngo my special one y'icyongereza naga abantu bumvaga amagambo yayo ariko yari ikoze mu buryo buri modern cyane ku buryo hari harimo party ishakinga ngo just the way you were the kind aho narahageraga bagaba ngo hahiye narahatwikaga nkatwika kandi abantu bajyaga babimenyera uzi ko odi ntigeze imenyera ibyo bintu nara inshuro yose nazunguje aho hantu abantu babaga bari muri abakonari havuga nabahaye kweri namenyereye ko harimo ikibazo ryari ikintu nakubitaniyemo nacyo cyatumye mpurwa boîte ku buryo ntajyaga nzikundana rimwe turabyine nyine kwa kunabyinaga nyine mbese nabyinaga nkukura mesheke urumva tugiye muri vacances muri sombrero barahazi turangije kubyina njya gufata akayaga urabizi ko ari ubyina nyine cyane cyane iyo wabyina ukoresha imbaraga nk'izo nakoreshaga ukeneye ugafata akayaga ugafata agafanta nakunda kunywa citro ndikwinywera citro uzi ko umugabo yaje akambaza ngo nangahe Newumva watangiye kumva arambaza ngo nangahe ndavuga amaki numva mbaye degute numva mbabihiwe numva nyine biri clear arakubona nk'indaya nagiye yiririmo arangije arambwira ati none se waturyohereje kabisa ubwo nyine maravuga you really gave us a good time you know we entertain you are a good entertainer ibintu nk'ibyo so ubwo ndi kuvugisha amagambo yanjye sinibuka amagambo yakoresheje neza ndimo kugerageza nk'ubyibuka ati none se twagenda tuka you know we can go somewhere in a corner you know we can have some feelings ahita tereta ndavuga nikambayo seriously jewe nawe of course umugabo ndabibona how that's not enough there's nothing between us nta kintu kiri hagati yanjye nawe kubura umusitari muri kaminuza nanjye nkaba umusitari ntabwo biduha kujya muri kona ngo tugiye gusomana ni ibintu byavugaga nabaye utabyumva neza ndavuga what do you mean arasobanurira ngo I want us to go in you know of course you understand wabyumvise wana amakuru ufite urumva ngo none ngurumva ngo just some feelings ngo you know some nyine numva you have some feelings what feelings you know we kiss what urashaka njya kumbwira ngo naje hano muri boîte urarebye ubona tugiye kugera namuseka cyane nyine bigira blague ngira ngo arabita biva unabanje kugira ngo ari mara joking mu buzima bwanjye nubwo bambwira ngo nabahaga ibyishimo yego of course nyina kuko ubucyo gihe nari nkiri naive nari nkiri umwana muto hari ibintu byinshi narize ntabwo nari bwakaryamana n'umugabo nabyo sinatinya kubivuga. Yes, reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza ukora Isimbi TV. Nizere yuko umeze neza, nizere yuko aho ratandukanye ku isi ibintu ari amahoro. Niba kuri wowe bitameze neza ukaba udukurikiye ureba iki kiganiro utari mu bihe byiza, wumva mu buzima bwawe ucitse intege, hari bikubangamiye, hari bigutsikamiye, ndakubwira ko umusozi uri kuzamuka igihe kizagera bidatinze ukawumanuka kubera Imana hamwe n'isengesho bigenda neza. Ndi kumwe na Liza benshi bakunda, ni umuririmbyi mu kuramya no guhimbaza Imana, akaba n'umuvuga butumwa. Hari byinshi turi buganire nawe, ariko mbere yuko muha ijambo, mbere yuko tugira ibindi tuvuga, reka dukure ibibi mu nzira dukoresheje isengesho hamwe na Liza. Amen. Data mu izina rya Yesu Kristo twongeye guca bugufi imbere yawe kuri aya masaha, ahantu turi twongeye kwatura kuri Imana yacu, hagati yanjye na Sabin, ikiduhuje kurusha ibindi byose. Mbere yuko turi n'abanyarwanda turi abakristo, so reka Kristo aganze muri twe mu byo tugiye kuvuga byose, umwuka w'Imana isumba byose ayobora ibyo tugiye kuganira. Twe nk'abana b'abantu hari igihe tujya dupanga gahunda tugategura, ariko tukuzi nk'Imana isohoza imigambi yose, tukuzi nk'Imana ishoboye byose. Tuzi ko hari abantu bakuri iki kiganiro bari ahantu henshi cyane hatandukanye ku isi, kandi ni wowe uzi neza ibyo bakeneye kurusha uko babizi, kurusha natwe uko twabigambira cyangwa twabyibwira. Ariko turasenze kugira ngo Umwami Imana uyu mwanya uvugane n'abantu bawe. Ikiganiro tugiye kugirana aha ngaha na Sabin hari ibyo yateganyije ko tuganiraho, hari uburyo nabisubiza nk'umuntu, ariko ndakwinginze ngo
mwuka w'Imana aba ari uyobora, ayobore Sabe abibaza kugira ngo byungure umuryango nyarwanda n'abandi bose bazabyumva, nanjye kandi umwuka w'Imana avugire mu kanwa kanjye, ntihaba ari jye. Ni ukuri muri aka kanya nongeye guca bugufi Imana ishobora byose kugira ngo mbe igikoresho wowe wikorere, uvugane n'ubwoko bwawe, uvugane n'abantu bose bakurikiye muri iki kiganiro. Ndasenze kugira ngo umuntu mu bibazo bitandukanye yaba arimo ari bukurikira iki kiganiro ahabwe umugisha, kubera ko umuzi, kubera ko hari gahunda umufiteho. Sabe atangiye avuga ko hari abantu bashobora kuba bari guterera umusozi runaka, ariko tukuzi nk'Imana ihindura imisozi amataba. Turakwinginze rero kugira ngo wowe Mana ishoboye byose, Mana izi byose kandi y'urukundo rwinshi cyane kurusha uko tutwaruvuga, uze uyobora iki kiganiro, uvugane n'abantu bawe mu bibazo ari bumbaze, mu bisubizo ndi butange, uhaze abantu bawe badukurikiye. Duheje umugambi wose w'umwijima, w'ubwami bw'umwijima wose muri aka kanya mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo ibyo tuganira ntihagire ikibwa, ntihagire icyo Satani yakoresha ku nyungu ze, ahubwo byose bibe byo kugira ngo biwamamare kandi abantu bawe basubizwemo intege kubw'icyubahiro cy'izina ryawe ryera, mu izina rya Kristo umwami w'abami dusenze twizeye, amen. Arakoze cyane Liza Kamikazi ku isengesho n'intwaro bituma aho tutagera. Ndasenga rero buriya nsenze buri gihe, akenshi nisanga nafashe umwanya munini ndibajije ntibitekerezaho dusoza, ndavuga n'aba bantu bagikurikiye ikiganiro benshi ntibamaze gucaho. Reka wabonye ariko ku munsi ntiyaye gusirimuka, nanjye nambaye amarinete nkawe. Yesu kugira ngo ni ikibazo cyo gusirimuka, mbonye ntabivamo. Ndemo abandi bahanzi bagira batyo bakajya mu kiganiro, ntabwo ikibazo cyo gusirimuka ni ikibazo cy'amaso, ariko wowe wari washatse kujyanisha. Nashatse kujyanisha ariko mbonye bitavamo, ari ibintu bitavamo, kandi urabona sina filime zigize, ariko buriya mbashaka kuvugana n'umuntu umureba, noneho no muri kamera burya umuntu tuvugana nubwo ntakuzi wowe uri kudukurikira, ariko nzi neza ko hariho umuntu Imana ishaka kugira ikivugana nawe. So numvise amarinete arimo kubivanga rwose, niba ari kubivanga yakuremo, yafashe ku ruhande ubwo niba mwuka bikuyoboyemo birashoboka. Liza Kamikazi tumaze igihe kirekire tutabonana, twagiye dupanga gahunda, nagiye ngusaba kenshi uje kundegera kuri Rwanda, none se reka nkuregera abantu bawe ndakubura, ariko byatewe n'akazi kenshi na covid, ntabwo byoroshye, ariko byose bibaho kubera Imana. Ibyo byose nibaza ko nta cyapfuye, icyaba cyarangiritse ko tutagize icyo tuganira uyu munsi kirazuka, kuko hari ibyo tugiye kuganira. Kandi icyo nshimira n'Imana nuko ubwo duherukana twagiranye ikiganiro cyiza. Uziko hari abantu bagiye bashaka, hari abantu bagiye bankontakta kugira ngo tugirane ikiganiro, bashaka ko bagira ikiganiro nk'icyo nagiranye na Sabe, kandi bishoboka. Imana rega igira ukuntu yihera umuntu. Exactement. So rero icyo nshimira Imana nuko aho duherukanira hashize igihe pe, hagiye gushira igihe kitari gito, hafi umwaka ngira ngo hagiye gushira umwaka. Niba utanashize warashize already ngira ngo umwaka warashize, ko hari nko mu kwa 8 umwaka urashize, ariko duhuye narakomeje gukurikira umurimo uri gukora ku Isimbi, mbona ko Imana ikomeje kugukoresha, kandi nanjye hari ibyo Imana iri gukora mu buzima bwanjye n'ubw'abandi badukurikiye. So ndizera yuko ikiganiro turi bugire kiri buheshebesha umugisha. Yego. Aha, Liza reka twinjire mu kiganiro. Je wenda wanasohoye indirimbo, wenda nyibwireho abantu ufatanyije na Olivier Kavutse. Ni indirimbo nabonye ifite izina abantu bibazaho ngo risobanura iki? Contagious. Yes. Ni icyongereza twabaye nk'abashyira mu Kinyarwanda. Contagious abavuga icyongereza, kuba vuga igifaransa ni contagieux. Kwa kundi tubona nk'indwara ikandura ikagera ahantu hose, ikintu cyandura cyangwa se gikongeza nyine nk'uko covid yatugenje, nyine ikagenda ikava mu Bushinwa ikazenguruka isi yose. So rero indirimbo twakoze na Olivier Kavutse ni icyo kintu twayitiriye icyo kintu, ariko mu by'ukuri ntayihuriye n'uburwayi, ahubwo twashikaga kugaragaza noneho ko umunezero Imana itanga, umunezero Kristo aduha nk'abana b'Imana, nawe ubwawo ujya uba contagious, nawo ukwira isi. Kuko niba ubutumwa bwiza bwarahereye muri Israeli, ariko uyu munsi ugasanga ahantu henshi ku isi bwarahageze, nuko hari umunezero abantu bamenye w'Imana batabasha kwihanganira kugumana, bakawusangiza abandi ukagera ku isi. So natwe twifuzaga rero ko dusangira nabo bantu umunezero, kandi turacyakomeje cyane ko ashobora no kuboneka vuba mu minsi iri imbere, tukaba twanakora wenda nka media tour, tukajyana ku mateleviziyo n'amaradiyo tukavuga kuri iyo ndirimbo, kugira ngo ko ntago tugeze tubona umwanya wo kwikora promotion, ko nanjye nari ndi busy nk'uko babivugaga, ariko nubwo butumwa bibaza ngo bivuze iki contagious, nuko kuntu nyine umunezero w'Imana utawihererana. Niyo mpamvu abantu bambona mvuga Kristo nkarondogora, niyo mpamvu ngera ahantu nkabivuga nyine nkananirwa kwifata, kuko umunezero Imana itanga urasendereye, uruzuye, uruta kujya hayi. Nibyo Olivier bavuga, uruta kujya hayi, urutuwizi inzoga zitandukanye abantu banywa, kuko nta hangova utera, ahubwo tuba dushaka abantu bose bagereho. Yego. Aha, ubushize ku kiganiro twagize wabwira ukuntu Imana igira neza muri byinshi twaganiriye,
wenda ako kantu urakavuze uti ntabwo utera hangover, ntutera depression, ntutera iki. Abantu baravuze bati disi Liza yarahindutse, ngo hari ukuntu umuntu ajya mu gakiza ngo akaba umusazi. Bibaho abantu bavuga ibyo bishakiye, ariko icyiza cyo kuba mu bintu wemera, abantu banzi baravuga ngo Liza ikintu twakubonyeho nuko ikintu cyose ukigiyemo ukijyamo ukigiyemo. Abantu banzi mu buhanzi nabujyagamo wese, niba ndirimba cyangwa nkina na filime, abantu baranzi mu ndirimbo Siniace naririmbaga nkarira amarira agakoroka, ntabwo ari amazi twashyiragaho, yari amarira. So mu bintu Imana yampayemo impano nakoresha neza nuko nzi kwinjira mu bintu nyine, sinzi kuba mu bintu igice. So rero maze kumenya Imana no kwisobanukirwa, wabyita ubusazi, wabyita gukunda Imana biterwa n'ubireba nanone, wabyita gutwarwa, wabyita gukabya, wabyita gukunda Imana, wabyita gukorera Imana, wabyita iko wabyita kose. Icyo nzi cyo nuko nahuye n'umugabo witwa Kristo, ku buryo ntagishoboye kuvuga ngo ni ibintu ndi bwihererane. Hari igihe namaze ntabivuga, by the way, nahuye na Kristo, natangiye gushakisha Imana mu by'ukuri ndi serieux muri 2014, kandi ubwo tugiye wenda mu mateka yanjye nakuze n'ubundi mu muryango wa Gikristo, ariko ntarigera nihurira n'Imana amaso ku yandi, ntarigera mpura n'Imana ngo nganire nayo numva ikiri ku mutima wayo, nyisuka umutima wanjye imbere yayo. So rero mpuye n'Imana sanga iryoshye kurusha abantu bayivuga, ariko sinahita nirukira kubishyira ahagaragara. Ndibuka ko mbivuga ko nakijijwe, nabatijwe mu bantu bambere banyandikiye, witumbaza niba naravuye muri Sekira, siko bambajije. So nabatijwe, ariko buriya nari maze igihe kigera ku myaka 2 ngendana n'Imana. So rero ku buryo icyo umuntu yabitekerezaho cyose ni abantu ntabwo uzabuza umuntu gutekereza. Nawe ibyo ukora no kuri Simbi arushobora kuvuga ati ni itangazamakuru ryiza rifasha societe, harushobora kugira ikindi arigita reka no kuvuga ikiri negative. Burya namenye ko hari umumaro cyangwa se imbaraga mu magambo tuvuga, reka ndigumire kuri ibyo. Hari abantu babibona nk'aho uri kubaka societe, hari abantu babibona nk'aho uri guteza imbere umuryango wawe, nibyo byiza. Hari n'abandi bashobora kubibona mu bundi buryo butari bwiza, ariko sindi bwirwe nanabuvuga, ariko ntibizakubuza gukora icyo wowe uzi ko gikwiriye. So rero nanjye aho ngeze uyu munsi namenye ko nta kindi kintu nkwiye no kuba mvuga, kuko mbere abantu bajya bambwira ngo na mbere waravugaga ngo donc wari uzi kuvuga. Njyewe nigeze menya kuvuga Sabin, niba unzi ntago wavugaga aho navugaga iki se ahubwo Liza kuzakora ikiganiro, nta n'ikiganiro cyo kuvuga Liza, cyo kuvuga. Icyo nshaka ko tuganira, reka tukinjiremo. Wavuze uti n'ubundi navukiye mu muryango wa Gikristo, wari umukatolike muri famiye, ni naho wasezeraniye n'umugabo, hanyuma uzakwakira agakiza, ibyo mwita kwakira agakiza. Nge numva ukundi bitandukanye no kubyumva, ariko ntabwo byatuma tudahuza. Kurerwa Gikristo cyangwa kurerwa nk'umukristo, ariko harimo agakiza, kuko hari kuba umukristo no kugira agakiza. Hari ukuntu bisobanura, nkumva hari ukuntu bisobanutse. Hari icyo byamara ku burere bw'umuntu, ubwo dufatiye uko warezwe n'uko wakuze. Ntabwo wakuze mu gakiza, sibyo? Niki byaguhombeje? Icyo byamombeje utarakuriye mu gakiza. Agakiza by the way nigeze gusa nk'ukasogongeraho gake, kandi ibyo bintu byaba ibintu biri broad cyane, bigari cyane, kuko ku bantu bakurikiye ubuhamya bwanjye nkuko nabivuze, navukiye mu muryango wa Gikristo, ariko ntangira gukunda Imana ku myaka 5, 6, 7 aribwo nakorwagaho cyane. Igihe twabaga turi mu gihe cy'igisibo, amarira n'ayaganira ntabwo nakubwira. Iyo twabaga turi indirimbo zivuga ngo Yezu mugukiza abantu yarababaye cyane, ziriya ndirimbo nazirimbaga nk'umwana, nkashonga nkarira nkabibyatsi, mwumva simbyuka ukuntu Yezu yababajwe gutya, ngo mu murima w'imizeti ngo ni ibyago byabanje. Izo ndirimbo njyewe ubwanjye nibwira nashidikanya ko zangejeje ku musaraba, ariko kuko ntari mfite structure ndimo ishobora kunkurikirana nk'umwana, ngo umwana watangiye gukunda Imana nkurikiranwe nigishwe, hari ahantu nageze nyine ndiruka nkandabita, sibyo? So bivuze iki rero? Bivuze ngo kuba narabayeho muri ubwo buzima bwo gusogongera ku Mana ndi umwana muto, kongera nkigira mu byanjye, ariko hari fondation byari byamayeho. Kuko iyo watestinze Imana, hari test nubwo waba uri umwana muto, hari ikintu cyo muri presence y'Imana. Ku bantu bamenye Imana barakiza icyo ndi kuvuga, udashobora gusanga ahandi hantu, sibyo? Noneho ngo nihuse gato kugira ngo kuko ndabizi ko abantu batabarakurikiye testimony yanjye, ngeze mu gihe cy'imyaka noneho 9-10, ubwo mbere navuga ndi muri katolike, nahuriye n'Imana muri katolike mu gitabo kiriya cy'umukristo niko bakita, ndakizi kiriya gitabo kirimo Imana nyinshi, niko navuga. Wahusha ushaka Imana, ari isengesho ryiza, ari isengesho ryo gusabira abantu batwanga.
urumva njye nari umwana sinasomaga amasengesho menshi ariko ndibuka ko indirimbo zo mu gisibo nizo nibandagaho cyane ngo ku musaraba Yesu umukiza wacu nkabiririmba nkumva birankora ahantu nkava nareba filime ya Yesu nkumva ntibibaho umwana w'Imana arapfa ku bwanjye urumva ariko ubwo aho ndahavuye so ku myaka rero 9 10 nabwo naje kubona no muri ADPR ubwo ni nyuma ya jenoside mbanye n'abaturanyi ba muri ADPR nabwo noneho nsogongeramo tujya mu bitabo noneho y'indirimbo z'agakiza nizo gushimisha nabwo dukubisemo indirimbo turaririmbye turasenze twiza Imana nabwo ndatestinze ndatestinze nuvuga Imana iryo ariko kuko nyine Imana ntago navuga ngo singiye ku blaminga cyangwa se gushyira amakosa ku muntu wari wese nibwira ko Imana haraho yari integerereje yari ifite umugambi yemera ko noneho aho ngere muri secondaire nigira mu byanjye rwose imisengere yanjye ikaba imisengere yo kubana n'Imana mu buryo buri distant ariko budahura n'Imana ngo wa mutima w'umwana muto nari mfite wa mutima wamenekeraga Imana wongera uboneke nkaba n'umundi nasenga nkuko abakristo benshi babayeho nkaba nasaba Imana umugisha nkaba nasaba Imana imbabazi nakoze icyaha ariko ntafitanye umubano wimbitse n'Imana so ibyo bintu rero wahari ko bavuze ngo aribyo tutemeranywaho ariko nandi byo turi butindeho kuko icyo ikiduhuza nicyo gikomeye kurusha ikidutanya uriya Mani Martin n'umuhanga mu kwandika ariko akaba n'umuhanuzi niko njya mbibona yavuze ngo icyo dupfana cyo dupfa nk'abakristo uretse n'abanyarwanda n'abakristo ubwo mvuza abakatolika mvuza abadive mvuza aba Pentecote mvuza abantu bose abakristo ko iyo bava bakagera mu nyumva birashoboka ko abo bakristo ari abakatolika birashoboka ko abo bakristo ari abadive birashoboka ko abo bakristo ari abapeneni bose uko babyita abanglikani n'abandi bose ariko ni abakristo sibyo ubwo nagira ngo duse nk'abasasi ikintu tumvikane d'abord ko abantu tugiye kugana ko ntiwambajije abantu bemera Imana wavuze gikristo so gikristo rero yasobanutse ko Kristo numwe n'umwana w'intama w'ikinege w'Imana sibyo niwe turi buvugeho so uti rero ese umuntu kuba yakurira muri iyo environnement muri uwo muryango hari aho byagira byamutandukanye donc byafasha mu mikurire mu mikurire n'imyitwarire ye no ugereranyije cyane cyane uko winjizagamo element y'agakiza ariko y'agakiza reka tubona yakize ku ruhande tuze kugira mu y'agakiza nyuma wanyemerera nta kibazo so rero ngewe ndakubwira yuko nemera ko imyemerere ya gikristo nyinshi nk'abanyarwanda noneho kuko niho nakuriye nubwo wenda umuntu agenda yiyenforma akahura n'abanyamahanga ariko imyemerere ya gikristo imyinshi usanga itanahabana n'ibyo twita indangagaciro za kinyarwanda sibyo ku buryo umwana wakuriye muri uwo muryango wa gikristo azaba atozwa imico nyine n'imyitwarire imuhe donc cyane cyane tujya muri ya miryango ya gikristo twumva nyine ya mategeko 10 ariyo tugomba gutikinga kurusha n'ibindi bintu byose sibyo kuko amategeko yo wasomye ijambo neza usobanukirwa ko birenze nari 10 birenze aho siho turi butinda ariko reka twirebere ngo umukristo ari muri uwo muryango umwana awukuriyemo ese hari icyo byamufasha mu mikurire yiwe mu kunazakura ngiye numva bimushyiriraho nka boundaries cyangwa se imipaka y'ibintu adakwiye kurenga cyangwa se donc ibintu akamenya ngo ikiza ni iki kibi ni iki ariko bitavuga ko umwana atananirana tuzi ingero nyinshi z'abantu baba ari abantu beza baba ari abakristo baba ari n'abapasiteri yewe cyangwa se n'abantu bakomeye no muri eglise ndakatolike ugasanga ni abantu baba mu bakarismatike cyangwa se wenda muri community zikomeye ariko abana hakavamo wenda nk'umwe cyangwa babiri cyangwa banga bakabananira so ntabwo rero ndi hano guhamya ko kuba muri abakristo ari igihamya 100% ko abana bazakaminga out cyangwa se bazagira uburere butandukanye n'ubw'abandi bwiza cyane ariko baba bahawe base byibura babashyizwe muri environnement cyangwa ahantu hari safe ho gukurira kuko batozwa ikiza kandi ikiza nanone nkunda none mu muco wacu wa kinyarwanda nuko usanga hari ibyo tuzi ngo hari ibintu byinshi byitwa ngo za kirazira nubwo wenda hari ibyo ushobora kujya mugasanga biratandukiriye ariko hari nta muco twigeze dutozwa w'abanyarwanda wo kubeshya umuntu ubeshya nta muntu ushimirwa ko abeshya nta muntu ushimirwa ko yiba nta muntu ushimirwa ko ari umusambanyi nta muntu ushimirwa ko asuzugura ababyeyi be ngo ndi kuvuga aya mategeko tuzi twese nk'abakristo nta muntu ushimirwa ko aca umugore w'inyuma nta muntu ushimirwa ibyo bintu byose Imana itubuza nta muntu ushimirwa ibyo bintu so kuba rero mu muryango wa gikristo umwana ashobora gutozwa inzira yo kubwirwa ngo donc itware gutya dore aya mategeko n'ay'Imana ariko agasanga no muri societe nayo ariko bisabwa ni ntuza ni atmosphere cyangwa se environnement cyangwa ahantu ho gukurira heza ariko ntibigarantisa cyangwa ntibishinganisha ko
umwana byanze bikunze azavamo icyo bamwitezeho, cyane cyane ko numvise umugabo abikuganirizaho cyane, umugabo witwa James akubwira ko amategeko akenshi iyo aje akenshi hari abantu bakoze gutyo muri ubwo buryo, bumva itegeko bakumva bagomba kuryica. Itegeko ryaba rije kuko ritaraza nta nubwo yaryicaga, ariko itegeko rirahageze araryica. Nese ubwo gukorera mu Kristo bimaze ikiriza. Gukorera mu Kristo rero uko bimenyesha. Numva indangagaciro za Kinyarwanda n'ubundi dini ritaraza ko byari byiza. Oya. Umva rero aho bitandukanye. Ibya Kinyarwanda bisanzwe ntagire n'umfata nabi kuko ndi umunyarwanda ufite ishema no kuba umunyarwanda, ariko ntabwo twameraga Imana ntabwo twemeraga Imana ngo twemere ko Imana yatwohereje umwana wayo w'umucunguzi. Twemeraga nubwo ntabwo ndi umu expert by the way, ntabwo nzi amateka menshi y'iby'abanyarwanda bemeraga cyane, nzi ko harimo byinshi byo kuraguza, hari byo guterekera, hari abaringa, hari ibintu byinshi ku bwanjye nk'umukristo. Babazaga Imana ariko ntabwo ari Imana yo mu ijuru. Imana hari inzira nyinshi zo kunyuramo, ibintu biri spiritual nitubijyamo turaza gutinda ahantu, kuko hari uburyo bwinshi abantu bashobora kuzana amakuru. Abapfumu ntago nakubwiza ukuri ko mu bisekuru ndabafite abantu babibazaga kandi bakamenya ukuri, bakaba hari ibintu bashobora gukura information ikwiriye, ariko banyuze mu muryango w'igisambo, banyuze mu muryango utemewe. Irembo rifunganye ni Kristo, niwe ntama. Ijambo ry'Imana riravuga muri Yohana ngo niwe nzira kuri n'ubugingo. Iyo Mana y'u Rwanda rero wayita Imana y'iki? Imana ngewe nemera uyu munsi nk'umukristo, ntabwo ikibazo ari uko ari iya Israeli, ni Imana y'isi n'ijuru. Tuvuga ngo ni Israeli turaba tunayirimise gusa, si ya Israeli gusa. Ni Imana ya Abraham, Isaac na Jacob, ni Imana y'isi n'ijuru, ni Imana yatanze umwana wayo w'ikinege ari we Kristo kugira ngo abantu baronkere mu bugingo bw'iteka, kuko ntabwo bari bagifite, kuko batari bashobora kwikiza, kuko urupfu abo bose bakubwira ibyo bemeraga bya kera nta n'umwe washoboraga kwikiza urwo rupfu rw'iteka, cyangwa se gupfa wakubwire ngo abapfuye bajya hehe. Byari ibintu byo gutohoza no gutomboza by'umwijima gusa, nta cyiza kibirimo. Tubigiyemo kujya kuganira ku by'ubupfumu no kuraguza n'ibiki byatugora, ariko twigumire kuba Kristo, kuko Kristo ni twabivuze ko ari cyo kita rusange hagati yanjye nawe n'undi mu Kristo wese uri kutwumva. So rero nk'uko nabivuze, kuba umwana yakurira mu muryango wa Gikristo ni byiza, kuko bimuha nyine ahantu heza ho gukurira, kubabwirwa atozwa hakiri kare icyiza n'ikibi, kuko hari abantu batakimenya n'iki. Hari ahantu byamaze kuba confused, hari abantu byamaze kwivanga mu bihugu bitandukanye, batashobora kumenya gukiza n'iki kibi n'iki. Sindi bujye no kubyita amazina. Hari abantu batakimenya ngo uyu ni umuhungu cyangwa ni umukobwa. Hari abantu batakimenya, donc abantu bashatse kubinyomoza bagufatana bakumerana. So hari abantu byamaze kwivanga, batakizi ukuri n'ukuhe, ngo ukuri kose ngo ni ukuri k'umuntu, donc nago bakizi ukuri ari kumwe. Abanyarwanda ariko bazi ubwenge, baravuga ngo ukuri guca he muziko ndi gushya. So ntabwo rero ukuri ari uko Sabari bubyuke ngatekereze ngo niko kuri, uyu munsi abyuke yumva ari umuhungu, ejo atabyuka avuga ko ari umugore. No, uko siko kuri. Hari ukuri kw'icyo Imana yaremeye umuntu. Gutera mu buyeriza n'akazi kawe. Bangira batese hano nibere muri kamera se ufe kubata adresse kandi twanakora iwanjye, ariko sindi vuge ko hoya ntabwo nzatinya kuvuga ukuri. Urabizi ntubizi se ukuri? Noneho naragize amahirwe yo kukumenya, hari igihe ntari nkuzi, hari igihe nanjye nashobora kubwira ni buriya se reka tubatware buhoro. Bayide mu byo mvuga byose umenye ngo Kristo ni urukundo. Uwo Kristo ndi kuvuga icyo kita rusange cyacu nuko Kristo muri ibyo byose navuga abo bantu ntago mbanga, ariko sinanatinya kubabwira ko bari mu kinyoma, ko barimo gushukwa. So rero tugarutse ora nabiza amakuru yose urayazi, ariko tugomeza tugaruka mu murongo w'icyo dushaka kuganiraho cyo kuba umwana yavukira mu muryango wa Gikristo, ngiye numva ari ibintu byiza. Ariko umenye ngo nanone abo bakristo ko abakristo bari ku ngero zitandukanye. Hari abakristo bizina ari nabo benshi bazi ko bavukiye mu muryango wa Gikristo, bakajya batonda mu misa ku cyumweru, cyangwa se bagatonda ahantu runaka ku cyumweru cyangwa se ku bindi munsi, ariko wagera mu mibereho yabo Kristo ntumubone. Abo rero ubwo bukristo rero ku mwana yabukuriramo, ahubwo mu by'ukuri kuko Imana ajyanwaho kureba mu cyumweru cyangwa kwa gatandatu cyangwa umunsi wose ntazi, ajyanwa kubwirwa atayibona, kuko Kristo agomba kuba visible, agomba kugaragara mu buzima bwacu, mu mibanire yacu n'abantu, kuko Kristo ni urukundo. Uwo Kristo uri muravuga cyangwa Kristo wakuze ubwirwa, wowe ngo waririmbaga ukarira mu gihe cy'igisibo mu gihe twitegura Pasika, n'uwo wahuye nawe mu 2014 utangiye kwakira agakiza, batandukaniye he? Batandukaniye he? Kristo numwe ntahinduka, ahubwo cyabaye nabaye nk'usa nk'umuca mu myanya y'intoki, ariko ngira ngo yabikoze abishaka ko yarandekuye, yarazi ko ubu si yonza kuva ndabizi ko ujya platform abantu bawe
batandukanye bitewe n'ibibazo bafite, ariko sinzi ko nari kuva ahantu bita Itumba muri ntuza iyo ngiyo muri mu majyepfo, abantu batanazi ngo ni hehe, ngo ndi mwene nde ntazi nangira, nta kintu nkora, ntari umuririmbyi ntagira ne, ngufe kuma nta kibazo mfite, mvuga gusa ngo mvuga Kristo, ngumpe kamera yawe umbwire utangire kumbaza utanzi ngo nturutse hehe. So ngiye nemera ko ibyabaye Imana yemeye ko nyura mu byo nanyuzemo, cyane cyane muri platform y'ubuhanzi, kuko hari Imana yarebaga imbere cyuko igihe nk'iki zaba impindura umwe mu bo yakoresha kugira ngo ivugane n'abantu bayo, cyangwa se igira icyo yavuga, cyangwa se igira icyo yakora mu bantu bayo, ku buryo yemeye nyine ko nasa nk'ujya mu nzira nta nubwo ari no gusa, reka mbyite uko biri, ngende mu byo nishakiye, ngende gukorera inyungu zanjye, kuko ntabwo nababesha nkora arahira. Wakoze giye ko nabibuze. Ese wowe kuki ushakira mu bibi nakoze? Nyine ibyiza nakoze nabonaga ibyiza. Mbwira ibyiza nakoze tu. Ibyiza wakoze Liza, wari umuhanzi mwiza ukora indirimbo dukunda. So kukubeshya umuntu arebye na performance yawe yarahira. Hanyuma ibyo nakoze byiza ni Rahira na TVN muri ni hatari. Ariko turadufoto gitubona. Ndatubona. So biriya mwabikundaga bonaga ari sawa. Cyane. Murabikumbuye? Cyane. Liza wa muri Rahira rwose. Reka nkubwire rero. Ni ukuvuga ngo umuhanzi atanga ibyishimo. Uwaru atanga ibyishimo bihande hari. Akani abihaba mureba cyangwa nabamukunda. Hanyuma se babikarangira biti. Nyuma y'ibyishimo se nyine hari ikindi. Kubaho byarangira tukazapfa. Hanyuma se nyine hari ikindi. Se nubwo Kristo bwawe naho bugarukira. Uzarangira upe gusa naho. None se Liza, abahanzi batari mu murongo wawe ntago bazajya mu ijuru cyangwa nyuma y'ubwo buzima bo nta bundi bazajya. Nta kibazo ari umurongo ndimo. Ukomeza kuririmba Rahira n'izindi nziza wakoze, still ukazabona ubuzima bwiza nyuma y'ubwo. Ikibazo ari Sekira, wowe ntabwo uransobanukirwa cyangwa ibyo ndimo. Ntabwo ikibazo ari uko ngi nahagaritse Sekira. Banze umenye ngo Sekira nahagaritse habaye iki kubera izihe mpamvu. Yewe ugeze wumva mvuga ngo agira umuhagenzi uhagarika gukora Sekira ngo kubera yuko ari ibyo kizatuma ajya mu ijuru. Ngiye ko nta kibi nzi wakoraga, niyo mpamvu ngiye. Uko ntabyo wamenye. Ngiye nabwiye abantu ngo niyo mpamvu iri kubaza ngo Liza wa mbere ya 2014 ubona Kristo mu gakiza, na Liza wa mbere ya 2014 kugeza ku mwaka umwe w'amavuko batandukaniye he? Baratandukanye cyane kubera yuko donc hari Kristo namenye ndi umwana siniga byinshi, ariko muragira encounter cyo bita encounter guhura n'Imana maranga mutima ibintu tasobanura naguzi icyo bikoresha. Hanyuma noneho hari no guhura n'Imana waramaze kuba macuwa uzahi kuvanye, wowe uri murambwira ngo warakoraga ibintu byiza abantu bakishima, ariko ngewe ntabwo naremewe kunezeza abantu bishime gusa ngo ndende nzapfe ngo abantu banezewe. Ntabwo ari cyo naremewe. Wenda hari wakiremewe ariko nge ntabwo ari icyo. So kuba rero ngewe naba data wo mu ijuru umunezeza unyuze hehe? Reka rero uze wumve. Umunezereza unyuze mu bantu. Ariko ntabwo nge nzajya imbere y'abantu ngo ntunguze ikibuno hanyuma ngo nanejeje abantu. Wari uhari mbikora, wari uzi turabikoze, waranezerwaga igihe nabikoraga iyo nazunguzaga ikibuno muri reka. Najya mvuga gushekinga. Warishima kuva bimeze bite? Wabonaga ari ibiki? Nabonaga ari byiza. Ndi umukobwa wabonaga ari sawa. N'umugore wawe ariko ubona ari sawa. Si kariya se? Kariya itandukanye n'ubukristo. Niko mbitekereza. Ntabwo kariya yagakwiye gutandukana n'ubukristo, kuko ubukristo bikwiye kuba identite, ibindi byose bikaza byubaki, kuko ubukristo bivuze ngo you are a child of God, uzuriwe. Ko hari abakobwa muri iyi si batunzwe no kuzunguza ikibona ariko kazi kubyina. None se mbibashimire ni uko hari abatunzwe no kwiba. Reka bite mubwire ni uko hari abatunzwe no kwiba. Ikibona arimo arabyina nyine, arimo arakorera amafaranga, arimo arabyina. Hari none se icyo kibuno turi kuvuga sibyo? Ntabatunzwe nuko uretse kukizunguza, akenshi abakizunguza birangira bite? Uziko birangira amaze kukizunguza. Umbwiza ukuri nk'umugabo nawe abantu bakumva hano gira icyo bivugaho. Abakizunguza benshi akandi kazi bakora nakahe? Hari abonzi igihe babikora nka kariya. Bikaba ari ibyo gusa bikarangiriraho. Professional kwisi kandi uranabizi. Bikabirangiriraho ndabizi. Bikarangiriraho akenshi we tuvuga nko muri context yacu. Abari mu gakiza bikarangirira mu rusengero gusariza. Ndabizi ako siko gakiza. Agakiza dusobanukirwe niki? Sinkubwira ingofero y'uburokore. Reka iryo zina ry'uburokore tube tunarishyize ku ruhande ko ndabona riteza ibibazo ibyo gukizwa. Je mvuga Kristo. Kandi nina nabivuga n'ubwo Sariza yakoze kiri yagiye ku buryo icyo kintu cyonyine cyo kumva jewe umwana w'umukobwa wa runaka mwene runaka nirirwa ndi imbere y'abagabo. Reka nze gusobanurira ahantu bya aho nasobanukiwe ndirimbira auditorium dore niho nabikoraga ibintu bigacika. Auditorium yuzuye nkajya imbere nka shakinga abantu bose auditorium bose amashyi bakayama nkavuga nabahaye. Reka nko byagenze. Umva se nyine nanjye mu byukuri ntakubeshye naragacucu se nari umuziranenge naririmbye ngo nari umunyamahoro nari umuziranenge pesi niko kuri ngewe reka
urabona twadeviye gatoya abantu batwihanganiye mu burere bwariza reka tuguhereyeho nkaho umuvuga butumwe reka umwuka w'Imana arabikora byose nzi ko icyo yagambiriye ntago ari bugihusha uyu munsi tugende turebe daboro wuriza kamikaza abantu bamenye ibyo bamubona gakora yabivomye he sibyo turababwirwa urugendo rwanye rwo mu gikristo gatoya ariko ngeze muri secondaire narabitaye ndiruka sanga ujyayo rimwe na rimwe cyangwa ntugeyo hajyayo ku cyumweru nyine kuko byabaga ari nigaga mu kigo cy'abapadiri kwa Kayumba abantu barazi muri groupe scolaire officiel de Butare tukagenda tukajya gusenga padiri akigisha rimwe kumva budi tukajya no mu barokore ukahazenguruka hose ukumva ibyo bavuga bimwe bikagukoraho ibindi ntumenya aho uri kubera iki nari umwangavu ushaka kugendana n'ibigezweho njye mbibwira abantu nageze muri secondaire ndi ukuntu nagiye nambaye urumva nari nibereye muri ADP ninji muri secondaire mama yanjyanye nambaye imyenda ya costume ya pink murabona iyi pink nayo menya nkikunda nambaye costume y'ijipo n'ishati y'amaboko gera nkaha n'ijipo igera nkaha ngaha numva nambaye neza nyine ijipo ya tuwakare ngo niko bazita kandi ibyo nari nakamenya numva nyine nambaye nk'umwana nyine umukirokore yo babyemera nari gushyiraho n'agatambaro najyaga nambara n'agatambaro rimwe na rimwe urumva ninjira mu kigo sanga abandi bana abaje mu wa mbere bamwe bambaye n'amakanzu ya papa rankunda weekend ziragira tubona abantu basohoye amapantaro tubona birashyushye boom iragera kuwa gatandatu abantu batangira guceza ibintu umwana w'umwangavu ntakubeshye urugero nari ndi muhura n'Imana rwari rutaraba deep ku buryo ibyo bintu bitankurusha ndabireba ndavuga ni ye ibintu uko bikaze abana bavuye i Kigali batangiye kujya basohoramo imyenda yabo muri weekend abafite kigenda byibuka hari hagezweho amashati ya karokaro urayazi womenye uri muto nyuma yanjye ho gatoya amashati ya karokaro ya za Kigoma mbona ibintu birashyushye nk'umwana wagiye wiyambariye kwa kunta n'imyenda myinshi nari mfite nago navaga mu muryango uciriritse cyane ariko deja ubwangavu amaraso ashyushye ntangira gushaka kwisanisha n'abandi bana baturutse i Kigali cyane cyane ko nibo batwinfluensaga tangira kujya dutirana imyenda ubwo deja nagiye gusubira muri vacances bimwe natangiye kubivamo mbona rwose ibyo bintu by'ikirokore nari ndimo cyane ndanavuga hari antu nzanasubirayo ariko si ikosa ntabwo ari ikosa n'ubu se sinambaye ikabutura ntubibona sinzi niba tureba yabaye ko uracyari mu bihe byiza yewe uretse nta kintu kibi ndakora ariko hari ukuntu ibintu by'Imana byatangiye kuntera isoni nabaye confused yo kumva ko nashobora ese byashobokaga ko nagendana n'ibyezweho nkuko ndi kubibona biryoshye ariko nkakomeza nkashaka kumenya Imana ariko nge nihereye agaciro cyane indirimbo zazaga abana bafite ama lyrics ndano babaga bayakuye bakaza bafite ibitabo byuzuyemo indirimbo z'igifaransa za Garou izaba Celine Dion tukajya tukaziririmba ku buryo nagiye kugera mu wa gatatu naramaze nyine kubishingukamo cyane kera ariko nkisenga ya mico icyo nkubwira imico ya gikristo hari ahantu ishobora kukubera nka igushyira imipaka ikatuma niba wabigiye muri serio kuko abakristo bose siko bifata serio hari ababikora bakanabivanga n'ibindi hari umwana uva gusenga akaca muri quartier agasambana akagira ati cyangwa se akiba simbizi ariko nge hari ubuserena nabijyanyemo ku buryo no kuvuga ngo ndi kugendana n'igihe hari utuntu ntashoboraga gukora hari utuntu bagenzi banjye bavugaga bakoze cyangwa iki nkabanzi ko aho ntajyayo nkabanzi ngo oya aho naba natandukiriye ariko ndashaka kugendana n'ibigezweho ndashaka kumenya ngo indirimbo ndibuka bigare twagiraga sindi buvuga amazina yabo ariko abantu twigana barabizi boom iragenda boom kwa kundi nyine navuze ko ngira nyine bishobora kuba defo cyangwa karite ku kintu ngiyemo nkijyamo nkigiyemo boom yo yatangiraga ndi mu bantu bajyagamo mbere iyo gitangira iyi ndirimbo twakora uko dushoboye tukaba turimo tuzibukiranya numbaza abantu bavanaga ama Walkman abantu bakaba bayazana tukasanga turimo turiga indirimbo boom yajyegamo twasimbutse kandi ubwo nakuriye mu muryango ikindi kintu nakubwiye ntago twari dufite ubushobozi bwinshi abavandimwe banje babyihanganyira bishobora kuba kutabagwa neza kumva ko navuga ubuzima twabayeho ariko ntabwo twari dufite uburyo par exemple bwo kureba televiziyo mu rugo ku buryo ntabwo nabashije kureba indirimbo zigezweho nzirebeye mu rugo akenshi nazireberaga mu baturanyi ibi ndabivuga kugira ngo n'umuntu nabyumva mbahunda kugira ngo ko abantu bashobora kubona umuntu yaramenyekanye ntabwo ndumva riza mu ndaza kuhagera nta kibazo ariko ntabwo wumvikanye ikintu utarumva nuko utumvise ko natakaje kutajya gusenga cyane si no kujya gusenga cyangwa se ukugenda ni wa mubano wo gushaka Imana kuko nari wa mwana wagiraga ibyo gusenga wiyirizaga nariyirizaga muri primaire
niyirizaga nari nyoboye korali nari ndi dirigente wa korali nabitaye ibyo byose nirukanse wowe nta kibazo bibonamo ariko abatwumva nibo bajija kuko hano wowe tuganira hariho point of view yawe ariko hari na point of view listeners nawe tubiha agaciro wowe utwumva ni wowe nawe uri bushyire ku munzani ukamenya ikibazo niba nta kibazo wumva mu bwo nta kibazo kuri wowe ariko kuri jewe iyo nsubiza amaso inyuma mbona ko deja nari namaze kuregeza kwirukira ibintu by'isi bitagakwiye kuba ikibazo ariko nk'umwana iyo biba bishoboka ko namenye ibigezweho ariko nkagumana n'Imana nubwo bidakunda kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo nimwe ngo don't conform yourself to kubiki gihe ngo nimwitware mwishanye nk'abiki gihe nge rero aho narahatsindiye kuri ijambo ry'Imana rivuga ngo nimwishushanye n'abiki gihe ariko icyo gihe nishushanye n'abiki gihe nahise nshaka gusa nk'uko basa imyenda tugatira ubwo nari nyikubwira ko tutagiraga televiziyo ngo turebe indirimbo zigezweho hajya amaturanyi kureba nkanagura wumve ko naguraga n'amatepe ndibuka nagangura nigeze kugura tape y'umugabo witwa Elton John ngura tape y'aba Blue nibubazi bari bafite indirimbo nziza cyane zitwa ngo You Make Me Wanna nkazigura nkaziyana mu baturanyi nkazumva nkaziga nkazandika wumve passion nabaga mfite nkazandika nkazisubiramo abafite yari passion y'ubuhanzi yari passion y'ubuhanzi kandi Imana yarayikoresheje kugira ngo igere ku mugambi wayo so hajya handi mu baturanyi twari dufite nabo barabizi muri quartier bari bafite antenne parabolique ngira ngo bari famille imwe gusa abantu barahaza sindi biga mavuga tukajyayo tukagera kureba nyine amafilme tukareba indirimbo bagashyiraho nyine ngira ngo ari DSTV bafite sinzi cyo bari bafite ariko bari bafite antenne parabolique tukareba indirimbo tukikoza ibyino so icyo rero ntatinya kuvuga mama umbyara ntiyigeze amenya indirimbo ndebe uko zimeze nabyo sindi butinye kubivuga bivuze ko nta kintu ntinya kuvuga cyane cyane icyo nzi ko hari umuntu gishobora kwigisha kikageraho kimuvana kikamugeraho kimugeza so iyo mibyinire twavuze niyo nshaka kuza kugeraho imibyinire yo gushekinga wowe wumva nta kigutwaye ngirirwa ndunguza ibyo bavuga ngo shake what your mama gave you so rero icyo gihe naragendaga nkabireba uko bikorwa nkabyigana twagera ku ishuri tukabyigana mama ntiyarigera mbona byina kuko ntabwo niyo twaga dufite radio twumvaga yakabutaga amaradiyo nyine icyo gihe nta maradiyo menshi yari yanaza twumvaga VOA musaza wanjye VOA music mix tugakubita umuziki ngera musaza wanjye tukandika indirimbo tukagira gute ariko mama yaratarambona nsheza ntabwo arazi uko nsheza nama performance yose nakoze mama ntigeze yabona mama none biki kiganiro ndashima Imana itarigeze tumureba utarigeze ureba ukuntu nakoze ibara urumva so ndabyize ndabimenye ndabyiga ndabusha n'ababinyigisha Shakira za azana indirimbo ngo whenever wherever harakantu yatwigishije kari gakazi whenever wherever we need to be together we need to be together we need to be together no ndabyiga ku buryo narangije secondaire ikintu cyitwa gushekinga nkifita ngi control ngeze muri kaminuza rero ntangiye kuririmba nicyo kintu nahereyeho ariko ntabwo nari ubwo ndashaka kugerera aho ambaje ngo wakoraga iki kibi nuko Imana amfashe kugira ngo byibura mbabarire sabe uze kumva ikibi cyari kirimo niba nta nicyo wabonye ndatangiye kubyina ndibuka indirimbo ya mbere nasoye yitwa ngo My Special One y'icyongereza naga abantu bumvaga amagambo yayo ariko yari ikoze mu buryo buri modern cyane ku buryo hari harimo party ishakinga ngo just the way you were the kind aho narahageraga bagaba ngo hahiye narahatwikaga nkatwika kandi abantu bajyaga babimenyera uziko odi ntigeze imenyera ibyo bintu nara inshuro yose nazunguje aho hantu abantu babaga bari muri abakonari havuga nabahaye kweri namenyerewe ko harimo ikibazo ryari umunsi umwe umudamu ntari buvuga izina si umukristo namba nako si n'umuntu wemera n'Imana ageze ko watemera Imana arambona ngini iyo mibyinire turi muri fete ari muri kaminuza muri kaminuza mu kigo cya kaminuza ahantu arandeba arambwira ngo are you okay kuko we si umukristo ariko ni mukuru hari ibyo azige ntazi arandeba aravuga ngo arambwira ngo are you okay kuko narabyinaga nkamanuka nkajya hahisha abazi barabiza ari umukuze wanjye ujye umbwira mu bukwe bwe narabyiniye birarenga aravuga ati iyi video nzayibika kugeza igihe uzabera umustar nubu bajya binserereza amwe ati umunsi wa umustar ati unura umustar ati nzabirizinga kari aka video kuko uzagishira amafaranga menshi kuko naracejeje nambaye ikanzu y'umutuku ibirori kuva nyine aho boom itani babyita soirée kwa kundi abakwe babagize kugeza mu gitondo so umunsi umwe rero uwo mudamu ambwira gutyo akora ko tumeze neza umeze neza bona bya bintu hashobora kuba harimo ikibazo kucyambaje mizini ako sinabitindaho ndibyina rimwe amoke nicyo kibazo bona mfite simwe inzoga abantu babizi ntabwo nzazoga nanywaga sinasindaga sinanywa urumogi sinzabeshya Imana inyumve nkabyina ibyo bikaza kandi nkumva nahavinze fani arangije arambwira ati
you okay? Ndabwira I'm okay. Abimbaza nka kabiri. Ibyo ndabyihorera. Nyuma yaho aza kongera. Arambwira sini kwibuka ukuntu byakurikiranye ariko hari ahantu twagiye kubyina mu kigo cy'ishuri ndabyibuka n'ikigo cya fawe. Badutumiye kujya kubyina tujyanye indirimbo n'abandi bahanzi ariko nari ntaranamenyekana ngo bamenye nk'umuhanzi icyo gihe nakoraga mu magroupe ya kaminuza. Arambwira twitoza abona ndimo ndabikora bya bintu. Aranyegera mbere yo kugenda arambwira ati muri kuririmba neza ariko mubabarire ziriya dance ntuze kuzikora. Ziriya dance se nkumva simsobanukirwa ikibazo afite. Ziriya dance zifite ikibazo. Umurokora bimbujije nabyumva kuko abarokore rero ndabizi ko atabikora na gato. Ariko se ko ndi kwibyinira turi kuririmba ndimo ndabyina nyine dancing ntabwo numva ikibazo njya ahantu kiri. Arangije ara insista ngo please ntuze kuribyina bya bintu uze kuririmba mu byine ukundi kuntu kose ariko ntuze kubyina bya bintu nakubujije. Byo birarangira ariko umunsi wankurijeho aho nahise menya icyo nshaka ko nutacyumva nyine ubwo sinzi uzumvira ntabwo numva ko wumvira ukabera kubiyobora. Tujya muri auditorium ndabyibuka nibwo ngira ngo naririmbye ndirimbo bwa nyuma nkakora ibyo bintu. Narabyiniye nyine cyane cyane muri iyo ndirimbo aho igeze aho just the way you are just the way you are ngo the kindest the whatever the shaking auditorium nyine amashyi yamaga aho ngaho nabaga amazi niba auditorium ikonje ariko nari mbizi ko aho nimpagera auditorium iri bushyuhe kuri butwike harashya turangije abantu b'inshuti zanjye ntari kuvuga amazina nabo najya nyavuga ariko abanyeshuri ntabwo nazabakira. Barambwira ati tugomba kugusohokana watwemeje baduhaye show tubaze muri after party. Buriya sinakundaga kujya muri after party sinakundaga boîte ntabwo byari ibintu byanjye kuko urumva ko nakundaga kubyina ikintu cyanshotse njya muri boîte nuko inshuro ya mbere njya muri boîte nkirangiza secondaire twari twarangije secondaire uwo munsi oya abana mu munsi secondaire turangiza twaraye ahantu muri Delice tubyina buracya n'abantu turabyina n'abarimu bahari n'ibiki byose byari biri contrôler byibura. Ariko noneho hari andi mahugurwa twagiyemo ngo ya Club Antis dawakagira Imana we. Ariko arangira tujya nyine turasohoka kuko urumva twari twaraye mu kigo tutakira abanyeshuri tujya rero ngo muri boîte yitwa Sombrero ari Butare. Ikintu nakubitaniyemo nacyo cyatumye mpurwa boîte ku buryo ntajyaga nzikunda na rimwe. Turabyine nyine kwa kunabyinaga nyine nkuwa mbese nabyinaga nkukura mesheke. Urumva tugiye muri vacances muri Sombrero bahazi barahazi. Turangije kubyina njya gufata akayaga urabizi ko ari igihe ubyina nyine cyane cyane iyo wabyinye ukoresha imbaraga nk'izo nakoreshaga ubukerera ugafata akayaga ugafata agafanta nakunda kunywa citro ndi kwinywera citro uzi ko umugabo yaje akambaza ngo nangahe Neba watangiye kumva arambaza ngo nangahe ndavuga amaki numva mbaye degute numva mbabihiwe numva nyine biri clear arakubona nk'indaya avuga ni gute umuntu yambona nk'indaya kuko muri uko kubyina kwanjye kose ariko uwo ni wa wundi uba waraguye undi waguye uwo mugabo nibo benshi barimo rero nibo benshi barimo ntuze kumbera nka bantu njye mbona hano hanze ko umukobwa yambaye bituma umugabo agwa buretse uwo waguye reka tumureke waguye n'undi abasinziriye aba yiyoroshe ikibazo iyo mura none nawe gusa siwe wenyine ngira ngo nahavuye mbajijwe n'abandi bagabo batari munsi ya babiri bambaza ngo nangahe sinambaye ubusa ndabyibuka ibyo nari nambaye ijirisi zigera hasi habaga hanakonje sinajya muri boîte ngiye muri kuri arijoro nikohoye imyenda yo kwambara za mukunda bute ntabwo byari byakagerwaho cyane icyo gihe nari nambaye nikwije nacezaga nikwije abambona barabizi uwambonye nceza arabizi sibyo nabaga nambaye wenda icyo nashobora kwerekana na amaboko wenda dusengera twana natwambaraga ariko muri iryo joro muri Sombrero nari nambaye nikwije mugabo ambaza igiciro tibaza nakubonamo indayi ni kute yambonamo indayi ngewe naje kwibyinira aho none se mbona nahise nshyira question mark kuri boîte de nuit ndavuga ngiye night club niba ari kuzimeze ngiye nzambyina muri fete niyo mpamvu yo habaga habaye nk'ubukwe cyangwa se anniversaire narabyinaga nyine nkukura mesheke kuko nakunda kubyina kandi n'ubu ndabikunda by the way nkunda kubyina fe n'abana njye barabikunda dukunda kubyina nkunda kubyina kuko bimpa umunezero mwinshi ndakunda kubyina mbyinira Imana n'abana banjye turabyina tukishima I like to dance noneho sindi nawe muroko uvuga ngo indirimbo dushari nk'indirimbo ivuga ngo I got this feeling raise ya Timberlake turabyina n'abana banjye turabyina tukishima ntabwo buri gihe mbyina uko turi gusirimba ndabyina rwose ndakunda kubyina sibyo ndabikunda ariko icyo gihe nabaye shoke yo kumva ko muri boîte umuntu ari bukubone gutyo kandi ubwo si inshuro gusa n'izindi zose nagiyemo hari mukuze wanjye nagiraga nawe wakundaga muri boîte ati tugende yaba kirangara gato asize nk'ahantu bakaba bambajije igiciro nkibaza ariko ni igiki
ubaze noneho niba ugira ngo ndabeshya abantu baze kudushyirira kuri comment hano hasi muri boîte abantu babaza abakobwa igiciro cyangwa ntibakibabaza akenshi kuko ntabwo indaya zijyana pancarte cyangwa se icyapa zanditseho ko ari indaya so abagabo cyane cyane bamaze gukubitamo amacupa abiri naba kibasha no gutandukanya n'uwazanye n'iki abakubona akabona kuri umukobwa uri akatangira kubaza igiciro namwe muduhe comment mutubwire ibintu ndi kuvuga ndi kubeshya abakobwa mujya muri boîte ntago barakubaza igiciro ese bakikubajije wumva umeze ute aho hantu uri wumva ufitinga so reka rero wumva icyabaye none akora kumvise reka wumva none akandangisha aho ngaho wenda uri kwirinda boîte ukazira kwigomera muri famille yawe aho ko ndakumvise fate se zirabanyisha ugira ngo ntizikunda kuboneka kandi boîte zafunguye Kone cyane nisura muzanye nagiye kuvuga Kristo birashoboka ko Kristo yazangiza reka simvuge ngo sinzasubira muri boîte ariko Kristo ashobora kumpagarikamo nkabwira abantu ko Kristo agira neza so uwo munsi rero abana bati sha tugende rwose waduhaye sho tubabarire tugende tugusohokane babakobwa babiri ntabwo ari abahungu nta boyfriend nanagiraga abantu babizi nakundanye inshuro ebyiri byose turi buvuge twabivuze ngira ngo ubushize nari umuntu nyine independent woman nkorera amafaranga yanjye nkayarya neza mu mutuzo nkafasha ibyo ngomba gufasha nkakora ibyo nkora ariko bati tugusohokane ndabareba kuko bajyaga bamfana bakajya hari n'igihe bajyaga bazana ibintu byanditseho ngo riza n'ibiki byose ndavuga okay shaka njyane na bakundaga ikirora abo bana babiri b'abakobwa bambwira aho bageze bagikunda uyu munsi nuko turagiye wumve ko uzi ko nazawadi zabaga n'ibiki byose bikaba nge singe muri after party ni gake cyane sinajyaga njya muri zo after party sinamenyaga ibizibiramo kuko nari narazinutswe sinashakaga aho ndi buhure n'umuntu wanyweye inzoga yasinze ari mumbaza igiciro cyangwa se kanakidongo nkaba mwumva mbaye offended ariko kiri kuri ako ngako uri umuvuga butumwa yego reka tuvuge ku bagore gatoya kuki umugabo ashobora kubona umugore uko yambaye swati gutya riza yambaye n'urugero ukavuga ko yakugushije yiyambariye agasengeri ukavuga ko ibyo tuzabivuga ikindi gihe ibyo bintu ibyo bagusha baza kubaza igiciro bibaze bagenzi bawe abagabo uzabatumira no bibabaze kuki kandi rero umuntu natumiye umunsi wantumiye ariko nase ndabizi ngiye ndi kukubwira environment ariko nta muntu uransanga mu rusengero par exemple ngo ambaze igiciro nta n'umuntu uransanga muri reka ntangurugire rwanda nkunda gusohokera Kigali Heights na hantu nkunda kujya cyane nta muntu urambaza igiciro ndi ko bazi yuko ufite umugabo kindi ukora ibiganiro barakubona oya none se mbere yaho ko nta muntu wari wambariza igiciro kandi bahanitwa nakumati yarigezweho ko nta muntu wari warigeze mbaza igiciro muri nakumati ko nta muntu ugeze mbariza igiciro muri Delice turi muri restaurant cyangwa muri Foko niyo yarigezweho na Ibis nta muntu ugeze mbaza igiciro muri Ibis ndimo ndasangira n'abantu nta muntu ugeze mbaza igiciro ariko the minute you step in shiro donc winjiye muri boîte sindi kuzica ku bantu kuko hari abantu sije bazi bacaho keretse Kristo afite icyo ashaka gukora kuko kubyina nge sinicyo kisira cyo kibazo ahubwo abo bantu bajyayo bagiye gushakayo abo bakobwa nibo ngiye ubwanjye nasanze ntashobora guhandoringa kuko sinshaka gukomeretswa n'umuntu ntekereza ko naba mwireba nkisuzuma nkibaza n'igiki cyatuma umuntu atekereza ko ndi ndaye nkisuzuma nkiyusaka undasa ndi ndaye ahekuko atari ukuvuga ko untureba tureba ukora umwuga w'uburaya sinkwanga pe ariko icyo gihe sinisanishaga n'uwo mwuga sinashobora kureba ariko uyu munsi nkwamenye Kristo hari ukundi kuntu noneho mfitiye umuntu impuwe uri muri uwo mwuga ariko icyo gihe nta nimwe mufitiye icyo gihe numvaga ari umuntu wangereranye n'indaya kweri warababaraga uwo munsi mwasohotse rero twari tugeze abo bashuti baragusohoka urakoze cyane kuhangarura so turahageze rero turabyinnye sanga rero umva namaze inaheruka muri boîte sanga abantu ntibagibyina abantu bari mu bintu by'ubusongarere bari mu tuntu two kwifata ngo sinzi utuntu bakoraga genda nimeruka kubyina muri secondaire muri mutwara cezaga bimwe nakoraga nyine n'ubundi kuri stage sanga abantu barimo kuri calcule bakora utuntu babyina utuntu two bifunga bimaze tagase tunuduki ndabyina ngumva ndabishyuwe ndavuga ni nago nibijyanjye ko ngemenyere ko tubyina bakifunga bagakora ga cercle umuntu akajya makifunga agakora utuntu bari kumwa bari gufima numva nago biyo bintu bifilinga na gato numva nago binryoheye ngemenyereye guce ku muziki nibyo ukagera hasi twagiye cyangwa nago twagiye noneho ndabiruha ubundi sinajya nizo break nkubwira uwo mutipe yambwiragamo ngo nangahe nutu break duto cyane nabaga mfasha ko kuvuga ngo nze mfata akayaga gato kumva naceje cyane nabizi ibyuya ndi kunywa fanta niki ariko icyo gihe numva ndabibihiwe ndasohoka nigira hanze nifitiye fanta yanjye ndi kuyinywa noneho mutipe araza mu bogari ubu yaranakijijwe Imana ibishimirwe cyane nashimye Imana numvise ko yakijijwe araza yari ubogari abantu bose bazi muri kaminuza mubuza asanzwe umuzi ariko sindi muvuge ari ubogari mu basket abantu bayimera araza
nanjye nari muzi ko ntabwo twari tuziranye kwa kundi abasitari bose bazi ko baziranye hari igihe uhura n'umusitari agatubwira agatabwira aguperezanta ku nshuti yawe ni inshuti yanjye kubera ko ni inshuti yanjye nkumva nase bo tuduhure mu bugubwa ko by'ukuri ntabwo tuzanye turasurana turasangiye no kukumva nyine hari ukuntu tubigira ikijama nta nicyo bitwaye ni byiza ariko icyo gihe araza nyine nk'umujama hayi tutanya kuvugana mu byongereza byinshi abizi nyine abasitari ariko nahita bifunga byatari tutangiye kuganira hari ibintu byinshi yambwiye ngiye nibereye aho ngaho negereje ko bucya navuga ni cyangwa bugacya kuri basi nari butaha inzira yose twari turi muri boîte niko ko yitwa icyo gihe yari iri ahantu mu cyarabu yitwa ngo kisi uko yitwa yindi yaje kuzana mu cyarabu mahantu nagiye yiririmo arangije arambwira ati none se waturyohereje kabisa ubwo nyine maravuga you really gave us a good time you know we entertain you are a good entertainer ibintu nk'ibyo so ubwo ndi kuvugisha amagambo yanjye sinibuka amagambo yakoresheje neza ndimo kugerageza nk'ubyibuka ati none se twagenda tuka you know we can go somewhere in a corner you know we can have some feelings ahita tereta ndavuga nikambayo seriously jewe nawe of course urubuga ndabibona hako that's not enough there's nothing between us nta kintu kiri hagati yanjye nawe kubura umusitari muri kaminuza nanjye nkaba umusitari ntabwo biduha kujya muri kona ngo tugiye gufinga kugiye gusomana ni ibintu byavugaga kubona n'abayuta byumva neza ndavuga what do you mean arasobanurira ngo I want us to go in you know of course you understand wabyumvise wana amakuru ufite urumva ko none urumva ngo just some feelings you know some nyine numva you have some feelings what feelings you know we kiss what urashaka njya kumbwira ngo naje hano muri boîte urarebye ubona tugiye kugenda namuseka cyane nyine bigira blague ngira ngo arabita biva nabanje kugira ngo ari mara joking c'est type quoi mbere sérieux arambwira ati no mu cyongereza yasubije arambwira ati but on stage you looked cool ayo magambo sinzayibagirwa ibindi byose yavuze uko nagiye mbisubiramo amagambo ndi guparaphrase ndi kugenda nkoresha andi magambo yanjye yuko mbyibuka ariko aho yaranyibwiriye ngo but on stage you looked cool so how cool did I look on stage byatuma utekereza ko ngewe nawe tugiye kujya muri kona tugatangira gusomana n'ibindi biri bukurikireho nta gahunda afitanye nawe tuvuga wenda ko abakundana bemerewe gusomana ibyo ni deba tuzavugana ikindi gihe cyangwa bafite ibyo bakora ariko se ngewe nawe turajya muri kona kandi uri umusitari that's okay uri umubogare barakuzi ibyo kuba twaganira nta kibazo ariko si byo kujya muri kona what does that have to do with me being cool akivuga ayo magambo nahise nibuka bya bintu byose wa mudamu amaze imisi ambwira kutabyina navuga ya dore rero aho mpfiriye naha dore ahangaha niho bamenyera ko ndi cool ubwo nari ntaramenya icyo bivuga ko nyine nashaka kuba cool n'ubu ngubu cool uyivuze abantu bashaka kumva ko cool ari cool you know you look cool you know hari icyo abatipe bita ufite abajama asanga uri cool mu bajama si cyo nicyo bita cool iyo cool Imana yiturinde nawe udukurikiye cool Imana yikurinde cool ngiye numvaga ari cool ukabuza ibigezweho ukabushobora kubyina tudance tuzi ukabushobora gukubita tudance tugezweho ukabushobora kwambara kenda keza ukabuzi kuba cool ukabuzi kuganira n'abajama numva ngo umuntu ari cool ukabuta uri flexible utigagaza bya hatari arangije arambwira ngo on stage you looked cool nahise menya aho ndi cool ndahazi aho ngera buri gihe abakonari bakishima ndahazi ni hamwe uwo munsi nizera nashidikanya ko ari umunsi wa nyuma nakoze icyo gikorwa cyo gushekinga imbere y'abantu si wo munsi navuga ngo nahaye ubuzima bwanjye Kristo ariko namenye icyo kintu kidakwiriye mu buzima bwanjye nubwo wambwira ngo nabahaga ibyishimo yego of course nyina kuko icyo gihe nari nkiri naive nari nkiri umwana muto hari ibintu byinshi narizi ntabwo nari bwakaryamana n'umugabo nabyo sinatinya kubivuga ntabwo nari nzi ko ngewe iyo ndimo gushekinga imbere y'abantu abamwe mu bagabo simvuga bose ariko abenshi hari ibyo batekereza hari ibyo mbakururaho hari aho ndi kubategura kujya hari uva aho ngaho yambonye shaking akifuza kujya mu ndaya ntabwo ibyo nari mbizi none ibyo nakoze umva ari byiza ibyo biteye ishema tugarutse handi wambwiraga ngo ni iki kibi wakoze tutarajya ndana mu bindi byo mu mutima imbere kuko hari urimo Imana ikora mu muntu akaba ari we wenyine uwuzi n'Imana ibyo nakoze byonyine bishobora gutuma nikaraga imbere y'umuntu akahita yifuza ko twasomana bishobora gutuma nikaraga imbere y'umuntu akahava ajya gushaka indaya arabizi ko ibutare ziba zihari nyinshi ku mukoni n'ahandi hose icyo gikorwa giteye ishema uzi ko uyu munsi aribwo mbonye ko nakoze akaga gakomeye cyane ahubwo ko ahubwo Imana igira amaboko
ubwo ibyo bintu biranejeje. Ikindi kibazo gikomeye ariko si ngombwa. Niyo kubaza ntese kubera iki utari kureka gushaking ugakomeza ukiririmbira umuziki wawe bisanzwe. Shaking iriza akayishyira ku ruhande. Mukunda iki? Kuki abako nari ibyo bakundaga? Kuki abako nari ibyo bakundaga? Urabona ko muri auditorium ugenda kurebaga muri auditorium. Sininjiye muri boîte. Icyo gihe sibyo ko genda ari umwana. Ese ubundi uzi boîte wowe uzijyamo? Ujyamo? Ese wambwiye gato tukiganirira ko wowe uri gihuga. Wowe boîte urazi cyari cyo uziziho? Ngiye boîte nazijyagamo hambere. Ugeze wazo umuntu igiciro? Hambere ntarashaka umugore. Nazijyagamo. Kuki utakizijyamo so? Kandi zari zifunze. Utegereje ko zifungura mbese. Sambe ziramuye afite boîte hose umenye. Ngiye kujya muri boîte kuri ngewe si icyaha. Yese navuze ko ari cyo siravuga ko nzajya kubwira ngo kuri sari muzima. Sinzajya kubaza igiciro. Kubera ko ninajye nzajyana n'umugore wanjye tugiye guhavinga fan. Nyumva se? Birashoboka. Iyo habaga ahantu haba abantu ngiye boîte najya. Ziratandukanye buri. Uske boîte najyamo. Kirageze biranatandukanye. Kira gihe nkanjye sinashobora kujya muri boîte kubera ko nari muto. Nari muto. Ikindi n'ubushobozi bwo kujyamo ntabwo. Urumva rero ntabwo navango nanze kujya mu rero ufite uraje zikubone. Sije ko nari umuntu wa boîte nyine. Mu mwaka kuvuga gusa ngo mwajyanye nabo. Urazi se iyo habaga ikintu ngiye mu ikintu sokana muri boîte bakajya kuruhuka mu mutwe. Baragenda ariko akenshi nta bagabo suzi baburira abagore babo. Nta ndirimbo uzi ngo umugore wanjye baramujyanye. Muzamujyane noneho rebe icyo bajama bazagukorera. Wibwira ngo ufite cash kuzagere bawe. Wibwira ngo hano mutomboye oya ntabwo nakugina yo kujyana umugore wawe muri boîte. Icyo numva tudukeneye tudafite muri societe. Kandi umenye wenda hanze bibaho ariko hari abantu bari babitangiye ariko sinzi urwego byari biriho biri umurongo byari birimo neza ko nigeze mbijyamo. Ariko iyo bahabagaho nka soirée abantu mu buryo bwiyubashye bashobora kujyamo bakibyinira. Atari ikintu kitwirira ijoro cya night club kirimo ibintu byose uzi bikorerwamo donc atari ahantu abantu bari bugende bitwikira ijoro abantu bakaba babyina boîte ziri VIP ku buryo bigoye kuba wabona umuntu uza kubaza ibiciro. Ariko haba hari abantu bazi babaje kuri commande ntabwo uri bubaze igiciro ariko abazi igiciro ariko haba baje kuri commande ngero nkeneye ahantu isuwa twakoze uwo mushinga ubundi gena tugashyira abantu bakajya baza kwibyinira abantu bashaka kwibyina turimo turyoshye neza umugabo n'umugore n'umugore cyane no kubyinana nabo ngiye kubyinana n'umugabo wanjye. Twari dufashe akaruhuko gatoya ariko dukatinze story short. Mu by'ukuri gukizwa kwa Liza nibirebere igeze no kubitangaho ubuhamya. Ikindi hari biganira akora mujye mumukurikira kugira ngo mumenye mu by'ukuri n'ibinga barimo kutubwira ati Nyagasani yankoresheje biriya kugira ngo mbe ndimo ndavuga ibingibi ubwo bivuze ngo hari impamvu nyine yabikoze no kubera binyuze mu by'ukuri mwabyumvisa agikurikira Imana mu buto bwe muri secondaire ukuntu yagiye mu ADPR bagenzi be bakamuhindura tangira kumenya ibigezweho tangira guceza tangira kuririmba za ndirimbo twamukunzemo kuko abanyarwanda ari impamvu bagukunze n'ubwo baracyagukunze kandi nabwo ntibakuvuyeho by the way nuko Imana yari ifite umugambi muzakundira Imana yari ifite umugambi. Hanyuma mwumvise n'impamvu ngiye gukizwa kwawe n'ubwo mbyumvise impamvu yabyo ibyo wakoraga twe twabonaga ari byiza bamwe abandi bikabaganisha mu nzira mbi ari no mpamvu bavuze uti nkwiye kuba icyaremwe gihe ngakora umurimo mwiza ngakora umurimo uhindura abantu beza kurusha uko bahindura babi ari nayo mpamvu wakiriye agakiza. Liza iwawe wowe urera gute rero urera gikristo cyangwa tutaragera uko ndera iwanjye ndashaka gato ganone urakoze cyane kuri iyo summary nziza utanze garagaza ibyo twaganiragaho kandi isa nitanga conclusion nuko nashaka nakomoje ko mama tigeze n'ibyo nakoraga bivuze ngo kubera ko mama ari umukristo umukatolika ariko pratiquante kabisa usenga iyo ajya kumbona nibwira ko yari kunyebura nk'umwana ariko yari hari ibyo tigeze agira amahirwe yo kubona nkora kubyo tigeze abimenya washobora kuba bimenya uko mbivuze ariko nzi ko nk'umukristo uko yarazi ndera hariho dance yashaka kumbonana nk'uko uwo mubyeyi yambonye icyo gihe agakomakoma nawe yari kunkebura birashoboka ko nari no kumunanira nkamubwira nti wowe ntabwo uzibigezweho kuko wenda hari n'ibindi yambuzaga kera wenda bimwe simbyumve ariko umubyeyi wandeze reka mbone n'umwanya wo kumushimira yandeze atari giye nyina turera n'abandi bavandimwe aturera neza aratwitangira nk'umubyeyi aratuvunikira tubona aduburere bwiza ariko hari ikintu umunyarwanda yavuze wagera ukabona ko harimo ubundi bwenge abanyarwanda baravuga ngo harera Imana habyara Imana harera Imana hakuza Imana abandi bakavuga ngo umwana arivukira abandi bati nyana ni ya mweru so muri ibyo byose rero harimo ukuri
hari uko nabonye ko umurere mama yaduhaye bwaradufashije ku buryo n'ibyo mvuga ngo nageraga muri boîte bambaza igiciro nkumva hari uko binderanjije hari uwo bitari kuderanje hari bari kubibwira gakomeza akajyayo ariko gihe hari nkurikije uyu ni personality personality ariko isuku igira isoko ntabwo umuntu agira gutya ngo yikore umuntu agizwe na byinshi agira havuka agira abamwe influencer hari byinshi nkuko nabivuze urumva nakuri imibyinire yanjye cyangwa se imitwarire yanjye myinshi yabaga influencer nibyo nakurikiraga muri media zo hanze ariko hari n'indangagaciro z'umubyeyi wanjye w'umukristo kandi w'umunyarwandakazi zamfashaga kugira ibyo ntarengeraho kuko muri personality yanjye kabe nakuze numva n'umukobwa ushaka guhesha ishema ababyeyi sinari no gutinya kumutumira muri ibyo bitaramo by the way kuko numvaga nta kibi kindi gukora nubwo ndari kuza akifata mu maso ariko nari bumutumire yaza kuba ari binare interesse kuzamo ariko yaranashyigikiye by the way yaramfashaga mu kushyigikira ikintu nanone tukivuga kuri kuko twavuze ku babyeyi sinahava mu kurera muri ubwo burere bwa gikristo sinareka kuboneraho kuvuga kuri mama wambyaye kugira ngo numvikanishe ko hari umumaro ukomeye ku mubyeyi cyane cyane w'umumama mu buzima bw'umwana n'umupapa nawe afite role yiwe ariko mama hari indangagaciro yagiraga izo navuze za gikristo zikagira n'iza kinyarwanda ariko noneho nkaba mfite muri giye kumva ko ngomba kumuhesha ishema n'igihe nakoraga wenda nibyo nagiye mvuga byo kwamamaza agakingirizo sinigeze mbibona mu buryo bwo kutamuhesha ishema numvaga ko ndi gukora ibintu biri busove societe biri bigire mu maro communauté ku buryo numvaga mu buryo nkora bwose ngomba guhesha ishema ababyeyi hari abandi bandi byo batabikozwe ariko nge muri kuntu nakuzwe n'ukuntu yandeze numvaga icyo kintu nyishyira imbere ikindi kintu abakobwa b'abahanzi bajya bakunda kubivuga ngo mu mbogamizi bahuye nazo ababyeyi bandi babashyigikiye sinavaho navuze ngo umubyeyi wanjye yarashyigikiraga ku buryo nageraga n'ahantu mvuga ngo my number one fan is my mom umufana wanjye wa mbere yari mama kubera iki nta mafaranga yari afite ngo ashore mu ndirimbo zanjye ariko iyo najyaga muri studio indirimbo yavaga muri studio nyijyana mu rugo ayicuranga so mama rero yari umufana wanjye wa mbere uti kubera iki indirimbo najyaga kujya kuzijya na muri studio narazimuririmbiye yarazikunze akambwira ati indirimbo ni nziza akaba niyambwira uzakore niyi mwana wa uzakore niyi nayizana nayivanaga muri studio nyijyana mu rugo namariye kugurira radio isoma CD bana nahitaga nyizana mama uri tayari akayumva iyo yabaga mu ndirimbo yanjye habe n'inyoni yatambaga nta muntu yabaga ashaka kwa buje yari yatuzaga ku ndirimbo y'umukobwa we ikamuryohera akambwira ati mwana wanjye indirimbo ni nziza akambwira ati courage nkamubwira ngiye gukora ikiganiro kuri radio Salus bakantumira muri interview agashyiraho radio akayumva nahaba ati mwana wanjye witwaye neza akanshyigikira ku buryo icyo kintu tukiri aho ngaho ukuntu yashyigikiye mama na liberty yamaga kuko mama ntabwo yambwira ngo urarugenda amajoro ariko arabizi ko ibitaramo bikorwa nijoro akenshi byabaga ari nijoro muri kaminuza so aho natahiraga yaragabizi ko nabonezaga mu rugo nyine nabaga mvuye mu gitaramo iyo nabaga kuko nabaga mfite n'icyumba muri kaminuza so nkarara muri kaminuza kankaza nkarara mu rugo ariko yaransengeraga yakundaga no mama n'umukatolika mwiza cyane yakundaga no kunkorera ikimenyetso cy'umusaraba uko ngiye nabangiye kurira bisi ya Volcano akamerekeza akageza hano ku irembo akamugisha ati mwana wanjye ugendana n'Imana Kristo mujyana urumva uko kuntu rero kuko twabitangire duvuga kukurera ndagira ngo umuntu urera uri ufite abantu uyu munsi mu bintu twiga tumenye ko turera abana ikizere tubagirira nacyo kibabibamo imbuto nziza cyangwa se kutakibagirira hari icyo byica cyane muri bo kuko ngiye ikizere mama yampaye ntabwo nari bukirengeho ngo ngiye mvuge ngo nuko kanaka ngo mbuye uko nahuye n'ibishuko cyangwa abantu bashaka kumprometera abantu bakubwira ngo nzakujyana aha naha nzakujyana aha uranjyana he hehe iwacu ndahazi n'itumba ndagenda ndami wacu urumva nkumva kubera ikizere mama yangiriye mfite inshingano yo kutazamusebya nta n'ubukristo bwinshi bwari muri ibyo bintu mbivugisha ukuri zari izo ndangagaciro nazo zishobora burya indangagaciro twemeranye ko zishobora kugira ibyo zifasha abantu nubwo atari ko gakiza dutandukanye burya imirimo myiza n'agakiza yarabikubwiyeho cyane wa musore James ajya bivuga cyane hano hantu so iyo mirimo myiza rero abantu banzi bakunda no ko ariyo bavuga ati kuki wakoraga ibintu myiza ukavuga ngo urakijijwe wafashaga abana bo mu muhanda wagiraga urukundo ntiwiyandarikaga dararararara iyo ni imirimo myiza ariko ingeso nziza si uzajya mu ijuru icyo ni topic wazampamagara tukagana undi munsi hari Imana izadushyiriraho inzira urumva so rero uko kuntu narezwe muri ubwo buryo bwa gikristo ariko mama wanjye n'umunyarwandakazi wiyubashye rwose
abashaka n'ubu ngubu ibyo nagiye guterevya bavuga ati mwana wanyu nagiye guterevya arimo aravuga ibiki abashaka ubundi ibintu bigume umuryango n'ibiki byose ariko mama uzajya ubyihanganira Imana hari platform yarampamagaye kugira ngo ngire ibyo nkora so icyo ndiho hano ndashimira umubyeyi wanjye ariko mbwira n'abandi babyeyi ngo twige kurera abana tubatoza ingeso nziza ariko ntitubahoze no ku nkeke kuko wa mwana uzi ko aciye ikiziriko niwe ugenda agakora ibintu bibi bishoboka ntabwo genda ari kuzajya gupima ngo kujya kugerageza kunywa inzoga njye nigeze gusinda afite imyaka 7 ndazi ko nasinze numva uko bibaye ndashaka iki ko nataye ubwenge ndashaka guta ubwenge ntacyo nari kugerageza ibiyobya bwenge deja urumogi barabivuga ko ari ibiyobya bwenge ngenda shaka ubwenge bwanjye buyoba none Eliza urumva icyo nashaka kwensita mbere ko dukonkliwa nuko mu kurera abana bacu mu buryo bwa gikristo ko nicyo twatangiye tuvuga tubatoza inzira nziza tubasengere kuko kubigisha si bihagije tubasengere ariko tunaberere imbuto nziza nunyigisha nuva mu rugo umbwiye ngo mwana wanjye gutanga ni byiza kugira gutya narangiza nkajya nkurebaho ingeso zawe bya bindi umbwira nkabibura uwo Kristo navugaga ntawe ufite ni ibintu by'idini nkuzamo ariko uwo Kristo nawe ntawuzi aho abana rero niyo bazayoboka inzira mbi so ariko nuramukubereye imbuto nziza ukabasengera hariho byibura nabyitaho ndase ni 80% kuko hari ibyo tugomba kurekera n'Imana ya indi hari Imana y'umunyarwanda kuko hari abantu bazakubwira bati umwana rero mu muryango wa gikristo atozwa Imana ariko ageze aha arananirana Satani dufite umwanzi nabyo sindi reka kubivuga Satani nawe arahiga abana bacu ashaka kubayobya mu nzira mbi zose zadutuye umunsi ariko dufite Imana yiringirwa kuko ariyo n'ubundi yabaduhaye erega ntitubakunda kurusha Imana yabaduhaye so rero umubyeyi wadukurikiye turera abana bacu tubarere mu nzira za gikristo tubatoze ijambo ry'Imana nkuba abanye nasize mbaye ibyanditswe byo gusoma barandakariye cyane bati mama ibyanditswe bite ariko barabizi ko ntabwo ba umwanya wo kureba filme turasoka ejo twari twagiye faze n'abahazi kujya ku mashevare n'ibiki byose ariko ndarashaka ko banasoma ijambo ry'Imana iri nirirwa mbwira abantu nabo barimenye nasize bose mbasigiye gukora abakuru gusoma ba Efeso usome igice kimwe uze kumbwira icyo wumvise sinkubwira gusoma ibintu byinshi ariko ugira icyo usoma so tubatoze ijambo ry'Imana tuberere imbuto ubundi tubingingire duhore ku mavi yego yes tubasengera ibindi Imana akantu nashaka ko dukonkriwaho ni ikibazo gito ni ikiriza yigiye muri bwa buzima bwa mbere y'agakiza shanige ibintu byinshi cyane ariko umbajije ngo niki kimwe biragoye kuvuga ngo nikihe sibyo urumva byanyine nibyo nkubwiye hari ibyo ntacyo wizemo cyangwa wowe wadukurikiye tureke na Sabe hano kuko Sabe we ajya akunda kundya sini nansubize bakwigisha umunyamakuru abaza gusa oya ntacyo katwiganire n'abantu hano wabamaye kamera hano wabamaye agatuti kawe hano so abantu muri kudukurikira ibyo bintu nababwiye nanyuzemo mwe nta masomo mubonamo hari amasomo menshi cyane kuko ngewe naganiriye mwuka w'Imana bahishurira basobanura n'iki umuntu yigiramo ariko isomo rikomeye cyane wenda mwuka w'Imana amfashije dusoza nuko Imana ifite umugambi ku buzima bwa buri muntu wese niho nsoreza reka nanasome sinjya nkunda kuvuga ibintu bidafite na gihamya mu ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana mu gitabo cyitwa Yeremiya umuhanuzi Yeremiya gice cya 2 ndagikunda cyane iki gitabo kuko Bibiliya ndayikunda abantu babanzi barabizi ko nkunda Bibiliya nawe singira ngo urabizi so uyu mugabo Imana imuhamagara yari akiri muto ariko kusufite Bibiliya cyangwa nuko utayifite wumve ko ijambo ry'Imana rivuga mu gitabo cya Yeremiya igice cya 2 umurongo wa 4 haravuga ngo nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho umurongo wa 5 havuga ngo donc ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko kandi nakwejeje utaravuka ngushyiriraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga umva uko umusore yasubije yaravuze ngo nuko ndavuga ni nyamuneka nyagasani Yehova dore sinzi kuvuga ndi umwana kwakunda abantu benshi bumva ko nta kintu bakora ntacyo bakora ariko Imana iramusubiza ngo ariko Uwiteka arambwira ati wivuga ati ndi umwana kuko abo nzagutumaho bose uzabasanga kandi icyo nzagutegeka cyose nicyo uzavuga ntukabatinye kuko ndi kumwe nawe kugira ngo nkurokore nawe Sabe ntukabatinye kuko uri kumwe n'Imana ni ku Uwiteka avuga ngo Uwiteka hera ko arambura ukuboko kwe ankora ku munwa maze Uwiteka arambwira ati shyize amagambo yanjye mu kanwa kawe dore ngushyiriye hejuru y'amahanga y'ibihugu n'ibihugu by'abami kurandura no gusenya kurimbura no kubaka no gutera imbuto haleluya amen
so uyu mugabo rero ni umwe mu bantu ijambo ry'Imana rivugaho, kandi ijambo ry'Imana nusoma neza uzasanga ko Imana nta kimenyane igira, nta kintu cya favoritism cyangwa se ngo irobanure ku butoni. Kuba yaramenye uyu mugabo itaramurema mu nda ya nyina, niko na Sabe yari muzi, niko na Liza Kamikazi yari muzi, umuhire Solange by the way, nawe utureba niko yari kuzi. Warusoreje ku isomo nyamukuru, isomo rikomeye nuko Imana hari umugambi ifite kuri buri muntu. Ngiye nari nibereye aho ndi ushekinga byacitse, ariko hariho umugambi Imana yari ifite ku buzima bwanjye, hari icyo yari yarandemeye kugira ngo nzagenderemo. Igihe kigeze impamahirwe yo kukigenderamo, byarashobokaga ko Imana impamagara nkavuga ngo by the way hoya not me. Hari abantu benshi bahamagara, benshi barahamagara ariko siko bose bitaba, ariko kubw'ubuntu bw'Imana busaga yamaye ubuntu bwo kuyemerera, sibyo? Ndayemera ndayibwira ngo Mana noneho ndaje ukora icyo wowe ushaka, niba ari ikiganiro, niba ari ku isimbi, niba ari kuri televiziyo Rwanda, niba ari indirimbo, icyo ushaka mbari cyo nkora. Okay, sibyo? Uwo mugambi mamwinjiyemo, ariko byarashobokaga ko ntawinjiramo. So isomo rero gerakuyemo nuko muri biriya bintu byose nari ndimo nigendera hari umugambi, kandi Imana kuko itagihusha umugambi wayo yabikoresheje byose kugira ngo bituzanire ibyiza. Kuko nabivuze hari abantu bakurikira iki kiganiro gusa kubera ko ari Liza Kamikazi, nta yindi mpamvu. Bakaba bavuga Liza, hari abantu maze iminsi mbona baso ngo aho mbonye uyu mugore wose ndakurikira, ngo ndakurikira kubera iki? kubera ko ari Liza, kubera ko ari Liza. Liza afite iki? Ntacyo, ariko Imana yamusetinze up. Imana yaramuteguye mu mugambi wayo, iramwubaka mubona arazamutse, mwe mwibwira ngo ari umwana w'umustar. No way, Imana yari ifite umugambi. Hari umugambi Imana yari ifite. Musoza ambwira nawe utukurikiye ngo ntuhishwe umugambi w'Imana ku buzima bwawe, nubeho mu buzima bw'akajagari bujagaraye ngo tubera ko ngo turi gushakisha business, ngo turi gushaka ubuzima bwo gutunga ingo zacu gusa, ngo unanirwe kumenya ko hariho ikintu Imana yaguhamagariye gukora, nk'uko uyu mugabo Imana yakimumenyesheje. Nawe uyegereye wihaye umwanya ukayiha nkuko nanjye nayihaye umwanya, naga ari ibintu biba isegonda rimwe vuga ngo Mana n'igiki kivuge twagiye. Oya, Imana ngo ishakwa ibonwa n'abayishaka, kandi ngo abayishaka n'umwete bazayibona. So wowe wadukurikiye, niba wakibagirwa ibintu byose navuze, umenye ngo Imana ifite umugambi ku buzima bwawe. Niba utarawutahura, wutahure kandi uzawutohoza ushaka Imana, kandi umugambi ukomeye kurusha iyindi urenze ibyo kuba wahanura, kuba wakora business, kuba wakora ikiganiro nk'iki Sabe akora, kuba wazubaka amazu, kuba wakorera Imana mu buryo butandukanye. Umugambi ukomeye Imana igufiteho nuko winjira mu bana b'Imana abo Yesu yirongeye n'amaraso ye, ukakira agakiza. Icyo abantu batindaho ngo ako gakiza ni ibiki? Nta kindi, ntago ari imirimo yanjye, ntago ari ibimvuga, ntago ari ibyo nkora, saba kene nafashije, saba arwayi nasuye. Hoya, tubitandukanye. Iyi mirimo myiza ukora se kabikubwiriza ukuri hano Sabe ntabwo ari izakujyana mu ijuru. Umuntu utanga amafaranga hano kubera ko yabonye umuntu urwaye, ayo mafaranga atanga si yazakujyana mu ijuru. Iyo ni imirimo dukora kubera ko twamenye ineza twagiriwe, kubera ko twasobanukiye urukundo rw'Imana, tubiherekeresha imirimo myiza. Ariko ikiduhesha agakiza ari bwo bugingo bw'iteka ni Kristo umwana w'intama w'Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ufite uwo mwana ni ufite ubugingo, utabufite nta bugingo afite. So wowe udukurikiye, niba wumva utamufite, ubwo wenda Sabaraza ko mu mwanya ubwira uko wabyitwaramo kugira ngo nawe ubwo bugingo ubwakire. Uretse imirimo we ni myiza, kandi hari n'abayikora batamufite, kandi iyo ni konta, iyo yagufasha hano ku isi. Ariko iyo tuzagenda tugaragaza umurimo wakozwe n'umwe gusa yitwa Kristo, awukorera igorogota, aratamba, arapfa, aratanga. Yeah. Liza, reka tugushimire, wanyemereye ko tuzakorana ikindi kiganiro. Nabyemeye harya. Reka tugushimire ko twagize uyu mwanya ukatuganiriza. Ntabwo byoroha kubona Liza agira akazi kenshi n'umuryango n'iki, birumvikana muri ibi bihe ibintu bisigaye bigoye ko umwanya waboneka, ariko reka tumushimire cyane, tunakwifurize ishya n'ihirwe mu buzima. Wakoze cyane. Imana ikomeze bane nawe. Amen. Wakoze cyane, kandi nitugukenera tuzongere tukubona. Utaransezerera se wanyemera nkakora ikintu kimwe gusa, numva ntajya nifuza kubona platform nk'iyi ngo ngene ntagikoze. Nta kibazo. Nyemerera nibwirire umuntu hariya kuri kamera bakurikiye iki kiganiro, kuko buri wagikurikiye ukabugeze kuri uyu mwanya, nuko hariho ikintu sinzi icyo ari cyo washatse kumva. Ariko kuri iki, niba wakurikiye ibyo twavugaga, ako gakiza twagiye dukomozaho, uwo Kristo twagiye tuvuga, ukumva ntabwo umutunzi, kuko Kristo birakwiye ko ahinduka uwawe bwite, atari Kristo wa Sabe
atari Kristo wa pasiteri, atari Kristo wa padiri, atari Kristo wa masere runaka, atari Kristo wa muvugabutumwa ari we wese, ahubwo ahinduka uwawe. Hari indirimbo nasohoye umwaka ushize ivuga ngo Yesu wanjye. So rero ndashaka kukubwira ngo niba tugeze aha ngaha ukaba wagize icyifuzo mu mutima wawe cyo kuba nawe uwo Kristo yakubera umwami n'umucunguzi, ndagira ngo nkufashe mu isengesho unyemereye. Nta gitutu gihari, sinanahari, sinkureba, ariko aho ngaho uri Imana irakuruzi. Sinanibaza ko waba wakurikiye ibintu byose ukabugejeje kuri uyu mwanya nta mugambi Imana ifite. Aha tugeze niho mbese Imana isa nk'ikubwira ngo ni yes se cyangwa ni no, mbwira ni yego cyangwa hoya. Imana ihora iteguye iteze amaboko. Birashoboka ko aya mahirwe y'ubutumwa waba uyabonye umunsi, sinzi ikindi gihe uzongera kuyabona. Sinaguterwa kutazongera kuyabona kuko abavuga butumwa barahari benshi, ariko ngiye nakubwira ngo aya mahirwe niba uyabonye kandi ukaba wumva ubyifuza kwakira Kristo, ntabwo hari ijambo ry'Imana rivuga ngo uyu munsi niwo munsi wo gukirizwamo. Ejo ibyejo bibara beje niko abanyarwanda bavuga, ntabwo uzejo aho uzaburi. So nakubwira iki rero? Nakubwira ngo niba ushaka kwakira Kristo, reka nkusomere icyanditswe cy'ukuntu Kristo tumwakira. Si idini wimukamo, tubyumvikaneho neza. Ngiye birashoboka ko Imana ishobora kubishaka ko nyikorera mpagaze muri uyu murimo runaka, ariko ikibazo dufite nk'aba Kristo cyangwa se nk'abantu nuko tudasobanukirwa ko ikiduhesha kwinjira mu bugingo bw'iteka, kizaduhesha ijuru, atari idini runaka ninjiyemo. So reka rero nsome ibyanditswe mu Baroma. Sabe urihangana nyine wampaye agatuti kawe niko bakita. Reka nkakoreshe kuko uyu ni umwanya Imana ibimpaye. Ntabwo nzi ngo bizarebwa n'abantu bangahe, ariko Imana irabazi. Hari umuntu Imana idashaka ko ubugingo bwe buhombwa. Hari umuntu Imana yateguye uyu munsi ari we mshaka kugira ngo ntacikwe n'ubutumwa bwiza. So igitabo cy'Abaroma ibice 10 umurongo wa 9 aravuga ngo ndashaka gusobanura mbese ibyo byagakiza tuvuga babyatura bati. Ni watuza kanwa kawe, niko havuga ku murongo wa 9. Ni watuza kanwa kawe yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye, uzakizwa. Hakaza kitso umurongo wa 10 akavuga ngo kuko umutima ari w'umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka, kandi akanwa akaba ariko yatuza agakizwa. Ibyo birasobanutse ntarenze no kubisobanura. Ntabwo ari ukwinjira mu idini runaka agiye kujya, kuko niyo tunafa kenshi, ariko wowe turi kuganira kakanyura bizi niba Kristo umutunze nk'umwami umucunguzi mu buzima bwawe cyangwa nta utamufite. So rero niba wumva ushaka kumwakira, turabyumvise ko ari ukubyatuza akanwa kawe. Ndagira ngo dusengane, unyemereye dusengane isengesho rigufi ko Mwuka Imana ari buyobore Mwuka w'Imana, usubiranemo nanjye aya magambo. Niba Uwiteka yakwemeje mu mutima wawe, ntunangire umutima. Ijambo riravuga ngo dore mpagaze ku muryango ndakomanga, ngo nuramukunyemereye nzinjira. Nabyo nabisoma ariko ntabwo dufite umwanya munini, ndabona saba ari kundeba nabi. So reka dusengane. Niba ugeze aho wumva ushaka umutima wawe Kristo kugira ngo awuganze, ako niko gakiza. Uko kumwakira ibindi byose bizaza bidukurikiye, kuko ako niko gakiza twakira, ko twemeye ko Kristo ari umwami ubugingo bwacu, tukemera ko Imana yamuzuye mu bapfuye. Reka dusenge twihuse. Sengane nanjye uko Mwuka w'Imana kuyobora. Wumva ibyo mvuga hari ibirenze bikabije kumva birarenze, ntubivuge. Ariko nimvuga ikintu kumva ushaka kugisengana nanjye, ugisubiremo mu izina rya Yesu Kristo. Reka dusenge. Data wera, ngushimiye ko wankunze ukankunda ntakuzi. Ngushimiye ko kandi wampaye amahirwe yo kubaho. Sinari kuba ndi kuri iyi si ataba ari wowe wampaye amahirwe yo kubaho. Ngushimiye ko uyu mwanya numvise inkuru y'agakiza ka Kristo. Ngushimiye ko Kristo yatanzwe ku musaraba, agapfa kandi akazuka kugira ngo atwunge n'Imana. Ndagusaba ngo Kristo mwana w'Imana winjire mu mutima wanjye, winjire mu bugingo bwanjye, umbere umwami n'umucunguzi. Utegeke mu buzima bwanjye, uyobore, unyiyoborere kugeza igihe nzakubonera amaso ku yandi. Data wera, nyuzuza umwuka wawe wera, anyigishe, ampugure, ayobore inzira zanjye zose, intambwe zanjye zose ziyoborwe nawe, kugeza igihe umunsi nzakubona amaso ku yandi.
mbisenze mbyizeye mu izina rya Yesu Kristo, nemera ko uyu munsi mbaye uwawe Mana, ntateze kuzasubira inyuma, kandi nizeye ntashidikanya ko izina ryanjye ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Amen. Yesu abaha umugisha mwinshi, Yesu aguha umugisha mwinshi Sabin. Ntabwo mbifata nk'ibyoroheje, niyo mpamvu nunambwira ngo nze mu kiganiro ukabona ntinda, ukabona afite izindi gahunda, nuko hari umurimo data yampamagaye gukora, kandi niwo nkora n'umwete Imana ishoboje kugira, ariko kandi nkakora uko nshoboye kugira ngo iby'agaciro namenye ntihagire ubicikwa. Umva barinda bizi ko twagiranye ikiganiro kirekire, ariko nugira ibyo ukata ntukate ibi, urebe ibindi bintu twavuze byafite umumaro, ubari ibyo ukata ibyuko wagiye buri urebe ibindi ukata, ariko ibi bintu integralite yacyo. Amen. Imana ibigwere. Reka dushimire Liza, dushimire abakurikiye ikiganiro, asoreje ku gice cyiza cyane cy'abantu bakeneye guhinduka, kandi nzi neza ko hatabura umwe cyangwa babiri, kandi ubukoze akazi gakomeye cyane. Imana ishimwe. Liza wakoze cyane. Nawe wakoze Sabin.